Inshuti bakunze bamenya n'ibi info rero, hari video twari twabakoreye y'uburyo bwo kubereka uburyo mwareba amanota. Nabonye bamwe byagiye bibananira, bamwe bagiye babura uburyo babireba, bakavuga ngo index, ngo code, ngo byanze. Ndaje rero ngo ngusobanurire, ndaje mbikwereke, ndaguha n'urugero. Kare nabikoraga amanota atarasohoka, noneho ngiye kubikora amanota yasohotse kugira ngo nkwereke neza ko bya bintu bikora, kugira ngo nkwereke neza ko bya bintu bikora. Uraza ujye hano kuri Chrome. Chrome n'ubundi niyo turi bukoreshe. Uraza ujye kuri no Chrome, numara kuyijyaho urarindira gato, uraza usearchingemo ijambo hano NESA. Benshi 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 cyane mwagiye mugira ijambo NESA. Benshi mwagiye muvuga ngo ntibikora, ntibikunda, ngo index byanze. Ngiye kuguha urugero, ndakoresha code yanjye, ndakoresha code yanjye. Uraza ukande hano, urakanda hano kuri nesa.gov.rw. Amini numara kuhakanda barakujyana muri website ya NESA. Ukurikira akantu ku kandi nyamuneka, kandi wibuke gukanda subscribe. Turi muri gahunda yo kwagura uno muyoboro tukagira aba subscribers 10,000. Kanda subscribe rero wisigara, tukugezaho ibyegeranyo, amakuru, by'umwihariko muri iki gihe turi kuri education. Ntatinze rero, uraza ujye hano kuri utu tuntu dutatu, numara kudukandaho harazamo izi option. Kuri izi option nta handi uri bukande, uraza ukande hano exam result publication. Ukurikire akantu ku kandi, hatagira umuntu uza kuvuga ngo nabeshye. Ndashyiramo na code yanjye, noneho mubone result, mutaza kuvuga ngo ntibikora. Urahakanda, numara kuhakanda aho bari bukwerekeze ngaha. Aha byo simbitindaho, video n'ubundi nari nanayiberetse, aho gukanda murahazi ko ari aha ngaha. Uraza ukande hano, uraza ukande aha ngaha hano hejuru aha. Numara kuhakanda ngira ngo uri kubona ko barimo barakwereka ngo click here to primary, click here, click here secondary, click here primary. Ubwo urahitamo abo ushaka kurebera. Njye ndakoresha primary. Umbwire index ushobora kuba uri kuyandika nabi. Benshi ahantu nagiye mbona bipfira, index bagiye bayandika nabi, bagashyiramo inyuguti ntoya muri iriya mibare kuri PR cyangwa se ORC, bagashyiramo imibare mito. Reka nkwereke ukuntu uragira 27 10 13. Ukurikire, nibidakunda, ubu buryo ngiye kukwereka nibidakunda ungaye, uvuge ati rwose, ujye muri comment uvuge ati uratubeshya, uratubeshya. Abantu benshi mwagiye mujya kuri iriya video yindi nari nakoze, nari naberetse, mukavuga ngo ntibikunda, ngo uratubeshya, ngo index yanze. Ngiye gushyiramo iyanjye, noneho mbereke final result, kandi muraba mubireba birakunda. Noneho ndaza nshyiremo PR, PR mu nyuguti nkuru, wasanga benshi muri kubishyiramo mu nyuguti ntoya. Nimara gushyiramo ibyo ngibyo, ndaza nshyiremo nimero z'umunyeshuri, wenda 012, nindangiza nshyiremo 2025. Nta handi ndi bukande, aho gukanda harigaragaza, ni ugukanda hano kuri get my result, aho gukanda harigaragaza. Noneho murebe ko biri bwange. Amanota si ngaya, amanota ngaya, nta bindi bintu bindi biri hejuru. Dore amanota ngaya. Ushaka kudownloadinga result ngiyi. Abantu rero mwe mwakomeje kuvuga ngo buno buryo ntibukora, wapi pe, mureke. Reka wenda turebere na secondary, turebere na senior three. Reka turebere na senior three kugira ngo mubone ko bya bintu byose biri sérieux. 27 10 14, noneho ORC 031 2025. Aho gukanda murahazi, turahakanda. Ibisubizo si ngibi? Nese ubu hari ikindi muri kumbaza? Nyamuneka, nyamuneka muzajye mubanza murebe video muyirangize. Mubone gutera comment. Mbashimiye rero mwe twabanye, nshimiye mwe mwakanze subscribe. Nari nje gukuraho urujijo, nari nje kubereka final yuko bikunda. Ntago nakwereka ibintu bidakunda, gusa ikintu ugomba kwitondera ni ugushyiramo benshi ziriya nyuguti zijyamo hagati, bari kuzandika mu nyuguti ntoya, kandi mu nyuguti ntoya hari igihe bidakunda. Ubwo rero urajya ubyandika mu nyuguti nkuru, urajya ubyandika mu nyuguti nkuru. Gumya rero ube kuri Menya Nibi Info, amakuru ajyanye n'uburezi muri iyi minsi nta handi wayasanga. Ejo tuzaza tugusobanurira neza uburyo bwo kurokarasa, video twarayikoze. Tuza ahangaha kandi niho tuzabanyuriza n'itangazo, itangazo rijyanye n'iby'ingendo z'abanyeshuri. Ni hano bizaca, nta handi bizaca. Ngushimira rero twabanye, iyi ni Menya Nibi Info. Kanda subscribe nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro. Ndashimira cyane kandi byimazeyo abamajije gukanda subscribe. Amakuru yacu rero nakagaruka, guma kuri Menya Nibi, update ni kuri update, by'umwihariko mu burezi muri iyi minsi. Mbashimiye kuba twabanye kuri iyi video, nizere ko mwasobanukiwe n'abatari basobanukirwa. Mbashimiye ko twabanye, murakoze, murakarama, ciao ciao.